Haleluya, haleluya. Nongeye gushima Imana ku bw'aka kanya mbonye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel. Tugiye kwiga uburyo hari ubupfumu mu itorero. Usanga mu itorero abapfumu aribo bakristo. Usanga Satani yarateye mu itorero, yaraje mu itorero, hari ibyo yitwaje cyane ubupfumu nyine, kugira ngo abantu benshi bamukurikire. Yazanye rero ubwo bupfumu mu bakristo badasoma ijambo ry'Imana, ugasanga ari bo abigisha bahanura batanga iby'ubupfumu mu bakristo, ari bo bakunze kumva cyane. Usanga rero dusomye muri Luka igice cya 10:17 haravuga ngo nuko abo 70 ngo bagaruka bishima bati, databuja, abadayimoni nabo baratwumvira mu izina ryawe. Hariya Yesu yari yohereje abigishwa be kugira ngo bajye muri stage, bajye abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni, bakamwumvira, bakanabumvira. Ariko ubu ngubu abadayimoni baje mu itorero, ubupfumu bwaje mu itorero, ku buryo bagenda bacengeza amatwara y'umwanzi ya Satani nk'uko byahozeho na mbere. Kuko iyo usomye mu byakozwe n'intumwa igice cya 16 umurongo wa 16 kugera ku wa 18, usanga naho byari bihari. Niho dusoma ngo bukeye tujya aho basengera, duhura n'umuja uragura utewe na dayimoni, yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu. Uwakurikira Pawulo natwe arasakuza ati, aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose, kandi barababwiriza inzira y'agakiza. Ngo iminsi myinshi agumya kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati, ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo. Amuvamo muri ako kanya. Urumva bagendaga aho ngaho aho basengera, na n'uwo nguwo niho yakoreraga. N'ubu rero usanga abapfumu barateye mu itorero, ugasanga kandi bagahamagarwa kwigisha n'abapastori nabo bamaze gufatwa n'ubupfumu. Abo ngabo ni abahe bafashwe n'ubupfumu? Ni abakiri nyine mu bubata bw'icyaha, ni abatihana, ni abagifite irari ry'iby'isi, ni abashaka ubukire ku ngufu, ni iby'isi nyine bagifite irari, ni abihakanye. Abo ngabo bihakana Yesu Kristo kubwo kutizera, ntabwo rero bizera. Niyo mpamvu bahamagara abo ngabo b'abapfumu mu itorero, bakaza nyine ugasanga nibo bafite ijambo mu itorero rya Kristo. Ubu rero itorero rikeneye abatabaswe n'imirimo ya kamere mu buzima bwabo, abadafite iyo miziro mu buzima bwabo, batabaswe n'imirimo ya kamere. Itorero rikeneye abafite intwaro y'inkota y'umwuka, bafite ijambo ry'Imana. Hakuriya twabibonye hariya mu byakozwe n'intumwa igice cya 16 ku murongo wa 18, niho tubona ko Pawulo mu mbaraga nyinshi, mu mbaraga z'umwuka, yahindukiriye akabwira dayimoni ngo, ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo. Iyo rero ufite imbaraga z'ijambo ry'Imana, ufite umwuka wera, aguha ubutware ku badayimoni, kuko Yesu nicyo yababwiye ati, yabahaye ubwo butware. Hariya rero niba tutirukanye mu itorero abapfumu baza gushyira imbere imyuka ya Satani, uzasanga abayobozi b'amatorero bashaka kwinezeza, barashyize iruhande Bibiliya, bashyira iruhande no kwera kw'Imana, noneho bagakingurira Satani imiryango.
aho ngaho niho uzasanga ko nta kwihana kuhaba, nta kwihana ibyaha kuhaba, ahubwo bagira irari ry'iby'isi. Nta kubaha umwuka wera, nta no kwihana nyakuri kuba guhari. Birashaka rero yuko dukanguka tukarwanya imyuka y'ubupfumu ikomeje gutera mu itorero ry'Imana, kugira ngo dushobore kubona, duhamagara umwuka wera kugira ngo aturwanirire kandi atuneshereze, tubone uko dushobora gukora umurimo w'Imana, kuko umurimo w'Imana yadusigiye ni ukugira abantu bose tukabagira abigishwa ba Kristo, ni ukugira ngo bihane, bakire agakiza, ngo bihane ibyaha. Ni nacyo Yesu yatumye abigishwa be, ni ukugira ngo abihana bose bakemera amagambo yatwigishije nibayakira, abo nabo ngo bazakizwa, nabo babe abigishwa ba Yesu, dukomeze umurimo wa Kristo hano ku isi. Tugomba rero kubona neza, tukamenya icyo tugomba gukora mu itorero ry'Imana, twe kureka ubupfumu ngo bwinjire mu itorero rya Kristo, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.